Thank you.
murakoze cyane umubyeyi wacu atibuka kabiri tubibuke ugahinda kenshi katagira gihoza mu majwi menshi atagira igisubizo tuzaba tubibuka murakoze cyane umubyeyi mwiza nyakubahwa minisitiri w'umuryango w'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu mutwemerera uyu mwanya mu kigize kiganiro mwaduteguriye w'inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite bayobozi mu nzego zitandukanye baturage b'akarere ka Rusizi mwitabiriye iki gikorwa cyo kwibuka no gushyingura iyi mibiri bavandimwe mwarokokeye imibirizi n'abahafite abanyu amagambo twese dufite nayo kubakomeza no kwifatanya namwe nk'uko twaje bituzinduye ngo dushyingure abacu gushyingura abantu 240 harimo 236 babonetse mu isambu ya paruwasi ya Mibirizi imaze imyaka 2120 ishinzwe ni ikintu kireza akababaro n'ibitekerezo bya muntu ahantu twaherukaga kubona imibiri myinshi mu isambu ya paruwasi twakekaga ko nta handi hazaharusha ni muri paruwasi ya Cyanika diyosezi ya Gikongoro ahava mu 2020 mwaka w'2020 ejo nabwo ikabwayi hashyinguwe imibiri 42 nayo yakuwe mu isambu ya paruwasi none n'ahandi mibirizi haje ku isonga y'igikorwa nk'iki kibabaje ariko ni nayo mateka ya jenoside kuko yakorangukana uremere harabakeka ko umwe mu banyarwanda bwazanwa no guhisha ukuri kw'amateka cyangwa kuyaca ku ruhande bikozwe bityo ntabwo twaba twubaka igihugu ntabwo twaba turimo dufasha abato kumenya ubugome abakuru bakoreye bamwe mu banyarwanda ngo abato bamenye aho igihugu cyavuye ko kandi bagomba no kurushaho kumva inshingano bafite yo kurinda ibyiza u Rwanda rumaze kubaka mu myaka 29 ishize jenoside yakorewe abatutsi ihagaritswe u Rwanda rukaba ari igihugu cyiza giteye ubwoba utazi yaba ntamenye yajya niho rero ngira ngo nubakire ikiganiro ku mateka ingingo ya mbere ariko anaza no kuvuga ku ngingo irebana n'ipfobya n'ihakana rya jenoside yakorewe abatutsi kuko nk'uko maze kubisegurira gushyingura imibiri 240 imaze imyaka 29 itabye mu ishyamba no mu mirima nuko harimo ikibazo cy'ipfobya kinini kimwe rero mu byaha biranga jenoside nk'uko bikubiye mu masezerano mpuzamahanga yo ku itariki 9/12 umwaka w'1948 agenga icyo cyaha kimwe mu bikiranga ni ugutegura umugambi wo gushyira nkana icyiciro cy'abantu mu mibereho mibi hagamijwe ko bishwa n'iyo mibereho mibi bazize ubwoko bwabo kuri muri abatutsi muri 1994 yaje ari umusozi w'ubwicanyi bwatangiye mu myaka 37 yabanje guhera muri 1959 ubutegetsi bwa Parmehutu na MLND hari harashyizweho gahunda yo gutoteza abatutsi mu buzima bwabo bwa buri munsi bikaba byarabateraga ibikomere ku mutima no ku mubiri gutoteza abatutsi byari byarashyizwe muri gahunda ya politiki no mu mibereho y'igihugu hagashimangirwa ko umututsi adakwiye kwizerwa ko ari umunyamahanga mu gihugu cye agafatwa nk'umugambanyi umututsi yahoraga aregwa kugambanira gahutu gufasha inyenzi no kuba icyitso cyazo kandi leta ikitirirwa ko ari leta y'agahutu n'umututsi yabaga yahawe akazi n'iyo leta ntiyashoboraga kwizerwa na busa umushinga
wa jenoside yakorewe abatutsi 1994 naho watutsi ingengabitekerezo y'urwango yigishijwe abanyarwanda ikumvisha abahutu ko aribo banyagihugu bonyine niyo yatumye gutsemba abatutsi muri 1994 byarashobotse umwana wakuze yumva izo nyigisho ntagira amahirwe yo guhura n'abantu bazima bamugorora aho akuriye yahindutse umwicanyi ruharwa kuko nta zindi ndangagaciro yari yarigishije kwica abatutsi urupfu rutabonerwa izina no guhisha ahaherereye imibiri ya benshi muri bo ikaboneka mu mirimo y'iterambere nk'uko byageze hano imibirizi bituruka kuri iyo ideoloji y'urwango rwakorewe abatutsi guhera mu mwaka w'1957 hatangizwa politiki y'irondabwoko mu Rwanda mu kiswe manifesto y'abahutu iyo giterana Kayibanda n'abandi bantu bari nkabo batemerewa gukwiza urwango rwabaranze ntabwo u Rwanda ruba rwamenwemo amaraso urwango bigishije rwaroza abakuru n'abato rwore ku Rwanda itariki yanditse amateka menshi itariki ya 25 z'ukwa cyenda umwaka w'1959 niho tubona intangiriro iyo tariki ya 25 z'ukwezi kwa cyenda 1959 yaranzwe n'ibikorwa bibiri igikorwa cyo gushinga Abahutu n'ishyaka n'igikorwa cyakozwe na Prosoma cyo gutangaza amategeko 10 y'Abahutu Perezida Kayibanda atangiza ishyaka rya Abahutu yabivuze kuri iyo tariki ko ishyaka rye rigamije kurengera inyungu z'Abahutu ngo kandi igihugu ari icy'Abahutu Prosoma nayo atangaza ko kubana n'umututsi bidashoboka ari nko kubana na kanseri mu gifu cyangwa kubana n'umusonga mu mubiri w'abahu cyangwa igisebe cy'urufunzo n'umufunzo w'umubiri nyuma y'iminsi ibiri gusa ku itariki 27 z'ukwa cyenda umwaka w'1959 Prosoma yakomeje muri urwo rwabo noneho itangaza mu kinyamakuru cyayo kitwaga ijwi rya rubanda rugufi inyandiko yari ikubiyemo urwango ruremereye ku batutsi igaragaza ko abatutsi ari ibirura ababisha abanzi kandi ikavuga ko n'ababakomokaho nabo bateye batyo bazaba bateye batyo Prosoma igasoza ituka abatutsi ko ari ababuramana ko abahutu bazakomeza imana yabo akabigarukaho kenshi gitera ati abatutsi nibagende rwiza ko abahutu bazigenga batazigenga bazigenga inyuma y'ibihura iri jambo ryo gutuka abatutsi bityo izo mvugo nyinshi birura ababisha abanzi ababuramana byakoreshejwe kenshi mu mvugo no mu nyandiko za Prosoma na Parimihutu kuva muri 1959 bikaba byerekana imyaka myinshi urwango ku batutsi rwamaze rwiga inyandiko nk'izi z'urwango zakwijwe na Prosoma na Parimihutu guhera muri uwo mwaka wa 1957 ni nyinshi zari zarabaye akamenyero mu buzima bw'igihugu Emmanuel Habyarimana aho usimburiye Parimihutu muri 1973 yakomeje muri uwo murongo wa politiki wo gutoteza abatutsi noneho yo ibishyira mu mategeko no mu mabwiriza yanditse yo kubatesha agaciro mu buzima bwa buri munsi mbese imibereho abatutsi bashyizwemo mbere y'uko batsembwa muri 1994 ni imibereho ya jenoside nubwo hari hatarabaho gahunda yo kubatsemba burundu icyakozwe gishya muri 1994 ni ukubatsemba burundu ni ugusoza umugambi w'amateka maremare nagira ngo nifashishe ingero zimwe zaranze aka karere ka Rusizi ndetse na Nyamasheke ahahoze ari perefegitura ya Cyangugu ariko wenda mbanze n'ahandi mu gihugu ndafata urugero rw'inyandiko mvugo kubera ku ruhare rw'abaperefe cyane cyane rw'ubutegetsi bwagiye bugira n'ibyo tutsizo ry'abatutsi muri perefegitura ya Butare numva ndahera kera mu mwaka w'1963 tariki 26 z'ukwa mbere umwaka w'1963 perefe wayoboraga perefegitura ya Butare yitwaga François Sezirahiga yakoresheje inama y'abakozi ba perefegitura muri iyo nama y'abakozi perefe yatangiye acyurira abakozi b'abatutsi kuba bafite akazi
akavuga ko akazi ubundi batagombye kuba bagafite ndetse bigasa nkaho yabakiriraga kuko barahawe igihugu cyabo ari impuhwe bagiriwe ko niba batitonze rizagwa nabi bakajugunywa mu buhunzi cyangwa muri gereza iyo ya mibereho mibi nababwira nuko perefe yabivuze ati iyi nama niyo kuburira bamwe mu bakozi ba leta cyane cyane abatutsi n'abahutu b'ibicucu bashukwa n'abatutsi bakaba bamaze gushinga bloke nita iy'inzangano naho mu by'ukuri ari bloke ishaka gusenya guverinoma igitangaza nuko abo ari abatutsi bari mu myanya ikomeye batagombaga kubamo bagombaga kuba barakurikiye bene wabo ntibabe bakiri mu rwanda guverinoma ishaka rero bamaze kwirara batagifungwa nk'uko byari bisanzwe jean baptiste yarwanya akiri perefe yewe sinkunda gufunga ariko nimubishaka nzabibaha rwose hariho abatutsi bari mu rwanda batagombaga kurubamo kuko ari abagome hari abari mu myanya batagombaga kuyibamo kuko itabakwiye mwumve amagambo perefe atangije inama uko abwira abatutsi nimumva ko twari muri mutarama 1963 benshi cyane hano bari bataravuka nta kintu cyari kidasanzwe cyabaye cyatumaga perefe atuka abatutsi gutyo ababwira ko bari mu rwanda batagombaga kuba barurimo akongeraho ko ari n'abagome ko kandi iherezo nabo bazashyirwa muri gereza cyangwa bagacibwa hanze y'igihugu murumva se abahutu bumvaga ibyo bitutsi abatutsi batukwa bari kubaha abatutsi gute bari kubaha gute agaciro kagenewe ikiremwamuntu ibyo ntibishoboka ni nabyo mu kinyarwanda bavuga ngo umwera uturutse ibukuru bucya wakwiriye hose muri Cyangugu habaye ingero nyinshi z'itotezwa ry'abatutsi mu buzima bwa buri munsi bikozwe na ba perefe n'abandi bategetsi ariko byabaga ari gahunda ya leta perefe yakurikizaga ibyo leta yabaga yagenewe kimwe mu bibazo abatutsi bahuye nacyo ni icyo guhunga igihugu kubera kwicwa gutwikirwa amazu no kwamburwa imitungo yabo Icyangugu kubera ko yegereye umupaka wa Congo ba perefe bategekaga abaturage kwirirwa bashakisha abatutsi bagarutse mu gihugu bavuye muri Congo bakabafata bagafungwa cyangwa bagasubizwa mu mahanga ndetse bagategekwa no gushakisha abajya kubasura aho bahungiye muri Congo ba perefe bajyaga impunzi z'abatutsi muri Congo cyane cyane kukabunaga tariki 17 z'ukwa cyenda umwaka w'1964 perefe wategekaga Cyangugu witwaga Elia Kamonyo yandikiye ba burugumesitiri be abaha amabwiriza y'uburyo bagomba gufata impunzi zitahutse aha abaturage ububasha bwo gukoza icyo bashaka izo mpunzi ati impunzi zagiye kuva muri 1959 kugeza ubu muzi ububi bwazo uko bungana mutegetswe kubagenzura mu bikorwa byabo murebe ko bakomeza ububi bwabo mutegetswe kubagenzura niba badakora utunama ku mugaragaro cyangwa rwihishwa no kureba uko barwanya repubulika ya parimehutu ku yandi mayeri kwita impunzi zose ko ari mbi no guha abaturage b'abahutu ububasha nk'ubu ni ugukwiza urwango no kugena ko bamwe bafite uburenganzira bwo kubaho kurusha abandi niyo myumvire abahutu bumvaga bafite ku batutsi hashingiwe ku mabwiriza nk'ayo y'umutegetsi mukuru ku rwego rwa perefe yabaga yatanze nk'uko u rwanda rwari ruteye tariki 27 z'ukwa karindwi umwaka w'1970 undi muperefe wari Icyangugu wari warasimbuye rikame kabonyo witwaga Mpamo Esidras benshi baramuzi Mpamo avuka mu karere ka Ruhango nawe ageze Icyangugu yakomereje mu murongo we yasimbuye wabamubanjirije yandika amabwiriza agenewe ba burugumesitiri abategeka gukurikirana impunzi z'abatutsi zihunguka n'imiryango yabo yari mu rwanda abibandikira muri aya magambo ati bwana burugumesitiri nimumenye imiryango yose ifite abantu bahunze burugumesitiri ajya yigenzura afatanyije n'abarwanashyaka ba parimehutu bwana burugumesitiri nagenzura impunzi zigaruka zije gutata no gukanga amahoro y'abaturage kandi ibyo azabimenyera ku miryango ifite ababo bahunze
bwana burugumestre afatanyije n'abarwanashyaka ba komine nagenzura abaturage bagemurira impunzi amatungo yazo n'ibyabo bikiri mu gihugu bitazwi. Murumva ko ayo mabwiriza y'impamo ntatandukanye cyane n'ayari yaratanzwe n'uwamubanjije Perefe Kamonyi. Igishya ni uko Perefe Mpamo ategeka ko nta muntu uzongera kuva mu Rwanda ngo ajye muri Congo, i Burundi n'ahandi agiye kureba impunzi. Yabivugiraga yuko icyo gihe hari Abahutu bari barasigaranye amatungo n'amasambu y'impunzi z'Abatutsi batayahinga haboneka umusaruro cyangwa se inka basize zabyaye bakareba uko bagira icyo bashyira impunzi mu mahanga cyane cyane abari hafi y'umupaka nka Bukavu na Ngoma. Kubuza rero abaturage ubwo bufatanye byashenye mu buryo budasubirwaho ubumwe bamwe mu Bahutu bari barakomeyeho nyuma y'ubwicanyi bwo muri 59 no mu myaka ya za 60. Muri iyo myaka ubutegetsi bw'icyangugu kandi bwaranzwe no kwibasira ku buryo budasanzwe abihaye Imana b'Abatutsi bafatwaga nk'abantu bajijutse bafashaga imfubyi no kugerageza kurwanya akarengane. Ni kimwe mu byaranze ingengabitekerezo y'urwango mu yahoze ari perefegitura ya Cyangugu. Umwe mu bihaye Imana bakoze abandi ni Padiri Jean Mwerekane wabaye Padiri Mukuru wa Mibirizi mu myaka za 60. Muri 1962 Perefe wayoboraga Perefegitura ya Cyangugu Augustin Munyaneza yafashe Padiri Mwerekane aramufunga n'abashyitsi be babiri bari baje kumusura bitwaga Ndori na Nzagibwami wari umukozi Cyangugu. Perefe Munyaneza yabareze icyaha ngo ko ari abayoboke kabuhariwe ba inama, yari yanditse mu Gifaransa ngo ce sont des journalistes fanatiques. Icyo cyaha mu by'ukuri nta shingiro cyari gifite kuko kuba umuyoboke w'ishyaka rya inari bitigisha urwango nta kibi cyari gikwiye kubamo. Nta rwango inari yigeze yigisha haba muri sitati zayo haba no mu mikorere yayo. Ishyaka rya inari ryasabaga ko abakoloni basubira iwabo igihugu kikagurwa n'abanyarwanda. Abakoloni na Parmehutu bo ntibabikozwaga ari nayo mpamvu inari yatotejwe nk'ishyaka no kuba umuyoboke waryo bikabyara icyaha. Perefe Munyaneza yanareze abapadiri n'abafurere b'Abatutsi bo muri paruwasi za Mururu, Nyamasheke, Shangi, Mibirizi na Mwezi icyaha ngo cyo gukwirakwiza impuha zivuga ko nta bwigenge buriho igihe cyose umwami Kigeli atazaba ari ku butegetsi mu Rwanda. Kubeshyera Abatutsi ko bashaka kugarura umwami Kigeli cyari icyaha gikomeye. Perefe yabikoraga nkana kugira ngo afungishe ubutazavamo abo bihaye Imana b'Abatutsi kuko bari mu bajijutse igihugu cyari gifite, ndetse bashoboraga no kwicwa kuko icyo cyaha bitirirwaga cyari cyo kugambanira igihugu kandi kugambanira igihugu byahanishwaga kwicwa. Ntabwo ari Perefe Munyaneza gusa watoteje Padiri Mwerekane n'abandi Batutsi bari bishoboye b'icyangugu. N'uwari umugenzuzi mukuru wa Parmehutu ku rwego rw'igihugu benshi muzi cyane witwaga Damian Bongo n'Ubusa wakomokaga icyangugu ari naho yari atuye yatoteje abihaye Imana cyane cyane Padiri Mwerekane ku buryo bukomeye akanibasira n'abandi Batutsi bo muri aka karere. Tariki 12 z'ukwa 11 1963 Inspekiteri Bongo n'Ubusa yakoze raporo igenewe Perezida Parmehutu Gregoire Kayibanda ayiha inyito ivuga ngo la situation du Kinyaga, ni ukuvuga ngo raporo y'uko ibintu byifashe mu Kinyaga, ndetse yashyiragaho n'agasanduku k'iposita ye ka 65 icyaha. Muri raporo Bongo n'Ubusa yahinduye Padiri Mwerekane ikinyoma cyo kumwita agashaka buhake, akongeraho ko na burugumestre wa komine Gishoma ko n'ubwo ngo yari Umuhutu ngo yari inshuti ya Padiri Mwerekane ibyo bikamuviramo icyaha ko kandi ngo kubera iyo mpamvu yo kuba inshuti ya Padiri Mwerekane ko politiki yose ya komine Gishoma ngo yapfuye urupfu kubera Padiri Mwerekane. Agakomeza avuga ko burugumestre wa Gishoma yataye umurongo wa Parmehutu ngo yahindutse propagandiste wa Padiri Mwerekane, kuvuga umuvugizi. Iri jambo propagandiste ryarakoreshwaga cyane ku barwanashyaka ba Parmehutu. Iki nacyo cyari icyaha gikomeye, kwitwa kurwanya Parmehutu cyari icyaha gikomeye cyangwa se kuvuga ko wataye umurongo wacyo nk'uko byaregwaga uyu burugumestre w'Umuhutu wa komine Gishoma wasiburaga gusa kumvikana n'umupadiri w'Umututsi. Ubwo bwumvikane busanzwe bwari icyaha, nyamara mu gihugu kiyobowe neza ubwumvikane hagati y'amadini na leta
biri mu mikoranire ikwiye gushyigikirwa kubera kuzamura iterambere n'imibereho myiza y'abaturage kugira ngo murabizi ni nako dukora muri iki gihe kandi mubibonera akamaro ufitiye abaturage. Umubonetsa yatoje raporo ye arega abatutsi bose baturiye imibirizi avuga ngo bose zigakuba bagenewe kandi ngo bageze nijoro bakajya gukora inama ngo abaturage bose bamaze guhinduka intwari ngo bagatoteza abakanyamuntu. Uko turi kubagira hamwe na 2006 Umubonetsa yatanze raporo y'ikomana n'abantu bagenewe kandi n'abandi batutsi noneho agatera intambwe n'umusaba minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ko akwiye kuvana padiri Berekane icyangugu kuko ngo ari inyenzi akavuga n'abandi bapadiri bafatanyije ku nyenzi b'abatutsi akavugamo padiri jean marie nyamitsiro kubera ababirisi babaga inkuru agatoramo padiri imana nyabwo b'abacyanyi n'undi mututsi w'abantu ucamanza w'abatekereza ufite ubwemezo bw'icyangugu ibikorwa mu banyenzi b'abasisi. Mwenye rapo kutu wazizi kukoza, mwenye kwa kini mwenye kwa kutu wazizi kukoza. Mwenye kwa kutu wazizi kukoza kwa kutu wazizi kukoza. Mwenye kwa kutu wazizi kukoza, mwenye kwa kutu wazizi kukoza. Kwa kini mwenye kwa kutu wazizi kukoza, ujiji kwa kwa nisha abu ngabanya mwenye mwenye zoni huku, kwa kutu wazizi kukoza, mwenye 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 kwa kutu wazizi kukoza. Kwa mwaka kinyina kutatu, mwengeza kumo ya hiyo mwaka mwakarana na masyo. Mwikuli, haa hanyo mwakarana kumenga mwakarana na masyo, ya hiyo ya mwakarana kano, hano ya hiyo kuyeno mwakarana kumenga ya hiyo mwakarana. Mwaka kutu mwakarana mwakarana, mwikuli parizi mwume, wana wa shimu kutu, ya hiyo mwakarana kutu kutu wanda, ya chini mwakarana kutu kutu, ayala wako mwakarana kutu mwakarana kutu kutu, kwa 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 kwa
ari musaza ukomokano abatutsi bitwa Nyamungu kuvuga ku kugaragara ko ari na Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni ikintu kitatangaje kuko inyungu yadukanye kuva agiye kuva mu Bubiligi itandukanye n'ibyo yavugaga ati Minisitiri w'Intebe mu Rwanda n'ibyo yavuze akabyandika mu gihe yazaga kwiyamamaza mu mwaka w'2023 ashaka umurimo w'igihugu. Nimuze mu gihe twajya mu Bubiligi zimwe yagiye mu bikorwa byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi n'ibindi akabanabana abihimbije intambara z'amatwawa zateguye zikanashyira mu bikorwa Jenoside yakorewe Abatutsi. Kugize ibyo bihe agenera Jenoside yakorewe Abatutsi ubu akaba yarimye imivugo aho kuba agiye mu Bubiligi atsinze amatora ni ikimenyetso ko bagishya ukuri kandi n'abagore batagira ikimenyetso ko bagenera igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane Abatutsi bajyanye n'umwuka wari wizihije mu Rwanda yahaye ikiganiro umunyamakuru Gerard Kabyi w'ikinyamakuru cya Radio Televiziyo cyo mu Bubiligi ashimira Radio Televiziyo y'u Rwanda ikagomba kugirana ikiganiro na Leta y'abatabazi n'ingabo za FARC zatsinze zimaze gukora Jenoside. Nyamara ubu ngubu twajyanye n'umwuka yamuhaye na FDR igizwe n'abicanyi yamagana ku mugaragaro muri Nzeri igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane n'iki cyo y'umuzungu atarazitiriye. Muri icyo kiganiro kandi Twagiramungu yanahamagaraga imikorere ya Leta ya Congo yahawe ubufasha wa Jenoside akavuga ko kuko ubufasha bwa gisirikare ngo bagaruke kumena amaraso mu Rwanda ubwabyo ari icyaha cyibasiye inyoko muntu. Ibi byose biramenyeka ko ibyo Twagiramungu avuga ubu ngubu kubera inyungu ze ari ibinyoma bishingiye ku ngengabitekerezo ya Parmehutu atigeze arekura yaranze ishyaka rye rya FDR ryarabereye mu bihugu by'Ibinyoma ryasinzwe na Sebukwe Kayibanda. Abanyagishoma, abanyarusizi, aho uyu musaza Twagiramungu akomoka, mujye muhaguruka mumwibutse ko Abatutsi biciwe iwabo i Mushasha, iwabo mu Ngarama, iwabo Imirizi, Imuru, Nyagitimbo, Shangi, Ntarama, Kibogora, Gisakura, Shagasha, Nyarushishi, Hanika, Nyamasheke, Mwezi, Gashirabwoba n'ahandi henshi. Tumwibutse ko abo Batutsi batwihishe, ntabwo biyambuye ubuzima, ahubwo bishwe urw'agashinyaguro n'intambara z'Abahutu muri gahunda yateguwe n'ubutegetsi bwari bwarahisemo politiki yo gutsinda Abatutsi kandi kubikora gutyo. Ibikorwa byo gupfobya no guhakana Jenoside yakorewe Abatutsi Twagiramungu abihuriyeho n'undi wiyita umunyapolitike ariko mu by'ukuri n'igisambo yakomokamo wifasha amahirwe ya Leta ya Bizimana uvuka muri Gishoro muri aka karere ka Rusizi. Aba bantu bombi bahujwe no kuba bakomokamo yanabivuze ariko no kuba barahisemo ibikorwa bipfobyerekanakana Jenoside yakorewe Abatutsi bishinyaguro. Banahuriye ku kuba Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda yari yarayizeye ikabashyira mu myanya Jenoside ihagarikwa, umwe akagirwa Minisitiri w'Intebe, undi akagirwa Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga. Murabizi mwese ko mu kwezi k'Ukwakira igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane Minisitiri Ndagijimana Jean Marie Vianney yaturukanye amafaranga ya Leta y'u Rwanda agera ku bihumbi magana abiri by'amadolari yari agenewe ambasade y'u Rwanda muri Amerika agahita acikira mu Bufaransa kugeza n'ubu ari ho aba. Icyo gihe Minisitiri w'Intebe Twagiramungu Faustin ni bo ba mbere batangaje itangazamakuru ubujura bwa Ndagijimana arabagambanya mu kiganiro yahaye ikinyamakuru cyo mu Bufaransa AFP Agence Française de Presse. Tujya twumva ku mbuga nkoranyambaga za Youtube n'ahandi Ndagijimana avuga ko azarega abamwita umujura. Yagombye guhera kuri Twagiramungu no ku nyandiko ya AFP kuko ari bo babitangaje imbere y'abantu. Uretse ubwo bujura kandi Ndagijimana Jean Marie Vianney yakoze Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga agahunga, hari n'ubundi yakoze bwerekana ko kwiba biri muri kamere ye. Hari ubugenzuzi bwakozwe muri ambasade y'u Rwanda mu Bufaransa yayoboye bukorwa n'itsinda ry'impuguke eshatu zavuye muri Minisiteri y'Imari, iy'Ububanyi n'Amahanga na Minisiteri y'Ingabo zibukora ku matariki icyenda mirongo itatu n'ine Nyakanga kugeza ku itariki eshanu Kanama ibihumbi magana cyenda mirongo icyenda na gatanu. Muri raporo y'izo mpuguke zasanze Ambasaderi Jean Marie Vianney mu gihe yari Ambasaderi w'u Rwanda mu Bufaransa yararigishije amafaranga menshi harimo kuba muri Nzeri igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kabiri yaragurishije rwihishwa inzu ya Leta y'u Rwanda yari atuyemo i Paris ku giciro gikiyemo kandi atabyumvikanyeho na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga kandi amafaranga ntayo ya Leta y'u Rwanda.
izi mpuguke zasabaga kubona Imana yagezwa mu bikaro. Igenzura ryacu ryasanze amasezerano y'Imana yarambuye umukozi wo mu rugo amafaranga angana n'ibihumbi 45 na 200 y'amafaransa y'icyo gihe, aho ayina amayero y'ibihumbi 11 ni ukuvuga miliyoni 13 z'amafaranga y'u Rwanda. Ayo mafaranga y'umushahara y'umuhinde Ndagijimana yasabaga ambasade ikayigeza kuri konti ye kuri ambasaderi, ariko ntayahe umurongo wiwe. Uyu mukozi igenzura ryabaga ryasanze yatanze ikirego, ariko Leta y'u Rwanda kumwishyura. Mutekereze ambasaderi wiba umushahara n'umurongo. Icyakora nyuma gatangazo rero n'ibikorwa ko n'ibyo avuga wenda no mu kanya yari gufata ibitizo yongere yigishe, ariko umumenyi wariwe niyo mpamvu nahise no kubigira hano kuko ni yo miterere. Nta mwerekeje Imana wenyine wari yishyuye amafaranga y'ambasade y'ibihugu byose, ndetse wari yari ingeso yari yarashyize muri ambasade ari kuko hari n'abandi badipolomate iryo genzura ryasabaga barakoze ubujura, harimo abangije imitungo y'amazu ambasade y'u Rwanda mu Bufaransa amazu bari bacumbitsemo, ndetse no kumara igihe kirenga umwaka baramaze kuyasubiza Leta kandi batari bakiri abadipolomate b'u Rwanda nyuma ya Jenoside. Abo bose batangiye ubujura bakirwa na ambasade Ndagijimana ni abitwa Kugeza Martin, Madamu Jean Marie Vianney, Ndereza Anastase, Nzayo Michel na Shamaka Anastase. Yarabaretse baririmba kuko nawe ari uko yakoraga. Waciye agahigo mu kugeza amafaranga atagendana ni Koloneli Sebastien Ntambari wari uhagarariye mu Rwanda Pari ashinzwe ubutwererane bwa gisirikare kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na kabiri kugeza ku itariki 29 z'ukwa cumi na kabiri igihumbi magana cyenda na 94. Kuri iyi tariki nibwo Koloneli Ntambari yavanwe kuri uwo mwanya mu nyandiko ahamagazwa na Minadefu wazaruka mu Rwanda, ariko arabyanga ahama mu Bufaransa yaka ubuhungiro hamwe n'umuryango we ari naho yaguye azize indwara. Igenzura ryakozwe n'izo mpuguke navuze haruguru muri 1995 bagaragaje ko Koloneli Ntambari guhera ku itariki ya 6 z'ukwa 11 mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na 93 yafatanyije na Minisitiri w'Ingabo Augustin Bizimana wari waramuhaye ububasha bwose bwo gucunga wenyine ingengo y'imari ya ambasade, kandi icyo gihe iyo ngengo y'imari yanyuzwagaho amafaranga menshi yo kugura intwaro. Igenzura ryasanze hari amafaranga atabuka miliyoni 2 z'amadolari zagishijwe na Koloneli Ntambari afatanyije na Minisitiri w'Ingabo Augustin Bizimana wayoherezaga i Paris, ndetse n'abandi bakozi ba ambasade barimo Nsengiyumva Athanase wari umunyamabanga wa kabiri muri ambasade y'u Rwanda i Paris wari ushinzwe gusinya kuri za konte agafatanya na Koloneli Ntambari na Minisitiri Augustin Bizimana mu kuyayisi. Ubwo bujura bwose bwakozwe mu gihe Ndagijimana yari amajyane yari ambasade y'u Rwanda mu Bufaransa, ariko birumvikana ko mu gihe yagirwaga Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga mu myaka 1994 ubwo bujura bwe yarasanzwe bwari butaramenyekana kuko iyo buza kuba buzwi ntabwo ari kugirirwa icyo cyizere. Ntiyatinze rero kwiyerekana nsimba andi mafaranga mu gihe cy'amezi atatu amaze kugira ngo atangiye kubaka. Iyo rero ubu ngubu Ndagijimana yari amajyane yiyerutsa abeshya ku mbuga nkoranyambaga ko atigeze yiba ariyibuka kandi yibutse ko ibyo bimenyetso bike maze kubabwira bihari, kandi ko ntawe ubeshya mu butinde. Iherezo amateka akwereka ko ikinyoma kigira ibintu by'ibyaha gishobora no kumara ibyaha nk'uko abategetsi bashingiye ku politiki yabo kuko bitabwaga amajyane menshi bategetse igihugu imyaka 13 kuruta 1994 y'u Rwanda n'imyaka 2021 kuri Emmanuel Habyarimana yose bayiteranya mu myaka 2004, ariko ubutegetsi bw'ikinyoma bwarangiye bwirangiza ubwabo kubera ko bwakoreraga mu Rwanda n'Abanyarwanda, ahubwo bwakoreraga udutsiko turangwa no gusenya igihugu. Mu gatatu k'intarabarwa zikomoka muri aka karere ka Rusizi zikibose n'ingengabitekerezo y'abahutu twabo zipfobya zikanahakana Jenoside yakorewe Abatutsi, harimo n'abandi bitiza inyito y'amashyirahamwe y'uburenganzira bwa muntu nyamara ari turufu bakoresha yo kugorora amateka y'umugambi n'ibikorwa rya Jenoside byahitanye Abatutsi barenga miliyoni harimo abatwaje gushyingura n'ibindi.
ni muri icyo gice cyo kwitwaza uburenganzira bwa muntu dusanga abantu bavuka mu Rusizi bari mu mahanga natwe ubaye gutihuza ni we twagira Mungu n'undi musore ushobora kuba mutazi cyane witwa Robert Mugabo-Winfrey uri mu rubyiruko rwashinze mu Bubiligi ishyirahamwe ryiganjemo abana bakomoka kwa Jenosideri ryitwa Jambo. Robert Mugabo-Winfrey ni umuhungu wa Lieutenant Colonel Freeman Rwabalinda Munyarwanda Freeman Rwabalinda mu muryango akaba yari umwe mu basirikare bakomeye ba Leta ya Habyarimana. Muri Gicurasi igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane Jenoside irimbanyije Colonel Freeman Rwabalinda ni we wayoboye intumwa z'ubuyobozi bwa Leta y'Abajenosideri mu Bufaransa gushaka intwaro no gushaka ubundi bufasha bwo kubashyigikira ibikorwa bya Jenoside. Robert Mugabo-Winfrey umuhungu arakarakaje kumwe na Twagiramungu na Habyarimana n'abandi mu gufunga Jenoside yakorewe Abatutsi bakoresheje amashyirahamwe babeshye ko hari uburenganzira bwa muntu nyamara atari byo ahubwo ari amashyirahamwe ya politiki aho baba bafite umugambi mubisha wo gukomeza kwangiza u Rwanda no kugoreka amateka ya Jenoside. Nabibutsa ko abagize iryo shyirahamwe Jambo bigaragaje cyane no mu bikorwa byo kujya rusha gushinjura abarwa barimo Matayo Ndibuhatse wari perezida wa UNLD akaba yarakatiwe burundu na FDLR. Mu bamushinzwe bavuye muri Jambo harimo Gustave Mbonyumutwa uhakanye Jenoside mu rukiko avuga ko atigeze ayibona ikorwa ko atanayumvise ngo yatangiye kumva iryo jambo Jenoside aho agereye mu mubiri. Mu mwaka wa bibiri na cumi na kane Jambo yohereje uwari perezida wayo Placide Kayumba. Uyu Placide Kayumba ni umuhungu wa Ntamakuru Jean Dominico wakatiwe n'urukiko rwa Arusha ku bwicanyi yakoreye Gisagara na Sous-Préfet. Placide Kayumba rero yagiye muri Congo ajya guhura na Jenerali Sylvestre Mudacumura ndetse na Jenerali Byiringiro bayoboraga FDL bakorana ikiganiro cy'amatsiko kuri YouTube cyamamaza FDL. Muri bibiri na cumi na gatandatu iri shyirahamwe Jambo yohereje abantu batatu bagize bajya rusha guhura n'abari bakurikirana ku bwicanyi bwa Jenoside bakorana n'ikiganiro kibamamaza abagiye ni umuhungu wa Mbonyumutwa umwuzukuru wa Mbonyumutwa uyu ni umuhungu wa Mbonyumutwa hagiyeho kandi Colonel Sebatware uyu ni umukobwa wa Jenerali Sebatware n'umuhungu wa Mbonyumutwa nawe rwose umukobwa wa Anastase Mukozera ukatiye burundu n'agacaca ku cyaha cya Jenoside akaba yahungiye mu Bubiligi ndetse nyina umubyara Agnes Mukantugumwa akaba nawe ari yiyemeje mu kwanga Abatutsi no kubatoteza kuva muri mirongo irindwi na gatatu yiga mu kigo mbonezamahanga ku Karubanda ubu akaba ari i Burayi aho yashinze radiyo Twizi bamwe muzi yitwa Ikondera ikorera kuri murandasi. Muri uwo mwaka wa bibiri na cumi na gatandatu na none ishyirahamwe Jambo yohereje umwe mu bayigize Natasha Abingeneye umukobwa wo muri Jenoside witwa Juvenal Munyengimana ajyana na Robert Mugabo-Winfrey i Bujumbura guhura n'intumwa za FDL. Izi nkeri ziramwumvisha ko Jambo atari ishyirahamwe riharanira uburenganzira bwa muntu ahubwo ni ihuriro rya politiki rihuje abantu bahuriye ku Jenoside n'ababyeyi babo badashaka kwitandukanya nabo bakaba barahise n'inzira yo gupfobya no gukana Jenoside yakorewe Abatutsi no gusebya ubuyobozi bw'igihugu cyacu. Muri iri tsinda kizwi n'abakomoka mu karere ka Rusizi bahisemo kuba imbata y'urwango bategura kuza ku mbuga nkoranyambaga harimo n'abambaye umwambaro w'abihayimana. Padiri Fortunatus Rudakemwa ukomoka muri diyosezi ya Cyangugu yirirwa ku mbuga nkoranyambaga yigisha urwango kimwe na mugenzi we Thomas Nahimana na Theophile Murengerantwari bose ni abo diyosezi ya Cyangugu ariko bakaba barabaye abavugizi n'abamari b'ingengabitekerezo y'abahutu pawa. Ibikorwa by'abantu ntibikabayoye mu mibarekere ntibakabahemaho. Icyo nzoga rero ni isano hagati ya Mibirizi na Mugarama. Iyi sano na yo ikaba ikomeje no kugaragaza ibyuma by'ingenzi cya mbere ni uko abicanyi bari imbere Mibirizi barimo ababwira interahamwe zari zisukumye akazi mu Mugarama na Marisese Batware wari umuyobozi mukuru w'uruganda rwa Simerwa. Marisese Batware yabaye mu rugo muri Jenoside ubu aba mu Bubiligi ni na ruharwa mu gupfobya no kugoreka amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi afatanyije n'ako gatsiko maze kubabwira k'abakomoka hano muri Cyangugu muri aka karere. Marisese Batware ni murumuna wa Jenerali Nsengimana wari umugaba mukuru w'ingabo za Leta yakoze Jenoside hagati ya mirongo icyenda na kane na mirongo icyenda na kane Sebatware na Sebatutsi yari yaricaye muri Simerwa ryarimo abayobozi bakuru mu Buganda n'abakozi basanzwe. Muri iryo tsinda
harimo abitwaga Imana na abitwa bakuye abanyeri nawe ni musa sasari wa abanyeri nawe bakomoka muri komine kana mu Gisenyi maze ni Jean Pierre nawe abanyeri bakuye serivisi y'amashanyarazi ndacyeseka ko abanyeri nawe bakomoka muri komine kana mu Gisenyi ndi ngiye mu Batisiani na wayezu na bakunda mari Jean Pierre sasari mu referensi sasari ba aba bantu bari mu bayo kugarama na mibirizi harimo abadafunze cyangwa harimo n'abapfuye ariko abenshi muri bo bafashije no gupfubya no gukora jenoside yakorewe abatutsi no gusebya ubuyobozi bw'u Rwanda no kubishoramo abantu babo umukobwa wa RSS Batware witwa Denise Zaneza ubana na se mu Bubiligi n'umuhungu wa Jean Pierre Mpozembizi witwa Mpozembizi Theophile uba mu Bufaransa ni abantu basizoye n'umbuga nkoranyambaga bapfubya jenoside yakorewe abatutsi ari nako bahakana ibyaha bya base barimbuye akarere mama y'ihaha birerekana ko uburere iyo bubaye bureka abantu bibi nabo bwaba bwiza bugaha abana indangagaciro zibagira abagabo n'abagore barangwa n'ubwambure niyo ntego dukwiye guhora dushyize imbere tukigira ku mateka kubaka u Rwanda rwacu rwiza niyo mpamvu umunsi nk'uyu nubwo ari umunsi w'agahinda n'umunsi wo kwibuka no gushyingura abatutsi bityo muri jenoside bazize gukora abatutsi ni ngombwa kugaragaza ukuri ubwicanyi bwakorewe kugira ngo abapfobya babarimo bakorwa n'isoni tugomba kwereka abakwizi inyuma n'urwango ko u Rwanda rw'ubu tutazigera rubemerera kugera ku mugambi wabo kongera kuba u Rwanda no kumena amaraso y'abanyarwanda nta n'ubwo u Rwanda ruzabemerera kwima abatutsi bityo bazize ko bavutse no kugoreka amateka ya politiki gatanya yatumye bicwa ni byiza ko abanyarwanda benshi cyane bishimira ko mu myaka 29 ishize jenoside ihagaritswe tumaze gutera intambwe nini ku bwiyunge n'ubumwe bw'abanyarwanda ku gipimo cya 94% twongera kubaka ubumwe bwacu hasezeranyijwe yateguye ikanashyira mu bikorwa umugambi wa jenoside ushyizwemo abatutsi bayagariwe ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko nubwo jenoside yadushegeshe ariko ntiyabigaragaje nidukomeze rero mu bitekerezo tuzagere ku 2024 maze abagikomeje gahunda yo kudutanya no kwiga ingengabitekerezo yo kutwawa bazabone ko u Rwanda rutakiyikeneye kuko u Rwanda rukeneye kubanisha abanyarwanda bose ntawuhejwe mu gihugu cye ndabifuriza gukomeza kugira impagarike n'ubugingo murangwe n'ubudaheranwa mutwaze n'ubwa mbere ntimushabure mufite u Rwanda bakunda utari rwa rundi rwamenye amaraso yanyu murakoze Mana
kugera noneho muri 2013
Ikan itu sudah
Aku mereka umum bapa bapa ya, aku mereka umum kawan-kawan yang berkumpul ini.
Abantu bari bananiwe bashonje n'ubuzima bubi bari bamaze iminsi
Thank you.
kanije abakoranya abarebacho cyarahari kugenzura abantu bitero cyabantu bamanyaga rero ko yase akajya saba tetsi buri wese asaba ati abantu banje babukuru abantu banje bacya n'abana batoye ishuri biga gaserayi barazi bakaza bakayoba bakicaye ntabwo gusoma yashyira icyo gitero cyadushimishije ariko cyatwaye abantu b'abantu cyane abantu wasereriya yagize aho umwana w'umuganga w'umutuzi wase pakajijwe kakurya kakurya inkoko zisora amasaka bakamuhunga cyane umuntu Bakso orang, Kuzamamu, amamu.
Aba
bagi Thank you.
kuri
arambuye udukuri kudatsinda hari indaro agaciro zisaba kudatsimburwa intego nziza abakunda umwana wakubaka igihugu cyacu kugira ngo kibe kiza kurushaho kuko ari mu gihe kigeze twese abanyacyubahiro mwese muri hano ababyeyi bavandimwe urubyiruko n'abacu kugira ngo musoze bibutsa ko iminsi ijana igihugu cyahariwe kwibuka jenoside yakorewe abatutsi kwibuka abacu bazize jenoside ari igihe cyo kuba hafi bayibutse turihanganisha tugafata mu mugongo ndetse tubafasha babakeneye mu rugendo rwo kwibuka iyo bishya kugira ngo nshimire rero umuyobozi w'akarere ka Rusizi ndetse n'abafatanyije bose bari gutegura uyu munsi umuryango w'abibuka serivisi zishinzwe umutekano ubuzima bwa buri munsi n'abaturage muri rusange kuba iyi gahunda yagenze neza bakwiye gusoza neza kandi bikuze kubera mu kimenyetso cy'imikorere myiza hagati y'inzego abamuserivisi yubakiye igihugu cyacu buri wese yishimira kuba yuke twiyubaka abakozi bongeye amahoro y'umurimo reka rero igihe ababyeyi bari badufashe cyangwa b'abasore badufashije igihe bari kwegera hafi aha turi gusaba na ambasada na gavana na meya inzego z'umutekano musenyeri perezida umuyobozi wa njyanama ambasada guverineri w'intara yacu meya w'akarere kacu uhagarariye inzego z'umutekano n'icyubahiro musenyeri umuyobozi wa njyanama n'umuyobozi w'ihuriro nyirizi mushaka uze kutwemerera iryo tsinda rya mbere hanyuma itsinda rya kabiri iraza kuba ririmo abasenateri bose abadepite bahagarariye abega ku rwego rw'igihugu bahagarariye ibuka ku rwego rw'igihugu iryo tsinda rya kabiri riri buze gukurikiraho twese duhagurutse
ma nifigira kubimutso na za kutemwela uranze wa yuwe protokol mwena mire alamu kiyo mwena mwena za mwaka waza kuwele kutu mshirida u mwena yu kukuliki mkoga yuwe kubimutso baza kutemwela mwakele mwakaluche kani chuali. Aba ni bamaraku gerayo tsinda rya kabiri rigizwe n'abasenateri abadepite bahagarariye abeda ku rwego rw'intara bahagarariye abeda ku rwego rw'intara uhagarariye ku rwego rw'igihugu baza kutwemerera protokole namwe iraza kubasaba kuza tsinda rya gatatu abatwicaye abandi baza kuza umubyeyi wacu dukunda nawe twabonye umuyobozi wa Transparency International Rwanda uhagarariye urukiko rukuru komiseri wa Rwanda Revenue Authority protokole mudufashe hanyuma tugeze aha turaza kwemerera cya cyiciro cya mbere twemerera batambuke tuze gusa twunamire abaruhukiye muri uru rwibutso iki ni icyumba kimwe no hasi turaza kubereka ahandi haruhukiye abandi mudukundire rero twemerera nyiricyubahiro Musenyeri tuyobora muri iki gikorwa bavandimwe gukora igikristu ni umuhango mutagatifu wo kubika imibiri y'abavandimwe bacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi kandi mubirizi twingingana ukwemera Imana yacu kuko ibyaremwe byose ariyo bibereyeho gusaba Imana izabazure bafite imbaraga ibashyire mu mubare w'abatutsi bayo abamarayika ibabajyane mu ijuru nimugerayo mwakirwe n'abahowe Imana babageze mu murwa mutagatifu wa Yeruzalemu urugaga rw'abamarayika nirubakire maze Ibu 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 Ibu
Yeah.